kama members tuna nicho tukwenda ahawe shonga nkemwe ningibi shonga yo kubanza nyonka member ndi member mushiro kanye akansha banakeje membership fee mitware binazi atuyine shares naza kwa center byo kugura shares ngo ate mitware tano nazi muheze uri kimwe cyo ntacho mukwasa yagumana na gani sangu na enda kukura chi na enda kumpa seti nili ya nyakazo wangasubi na mjanda haa na ya mituwaru mshanjuna anaye seyuzi kumani tiinchi zenda mtaa buku ba tiinkulewa hinku enda kubenefiti njiro mgrupe yungu organization yungu yachi yemiyo kwa icheza so konka abuganjini niteka teka mgu kuna jiri kuza kukura mkani mungu mkazuwe mamu ni Catherine nguwa mwirese nte mungina mungirese na muguza ati nyoko nakura alibi ya hali Ninga shumukazi ona ripoti injira rupapura cyo rwa makuru kugira kanjye ntinaka ne yabanyamakuru ibibuzo byanjye atwonka shi ubwengura aza bakanda kumanuka ninga mana uko nka kanko zireke nka nyine voices atkuyakubariwe ka statement ako mu recording zanjye karimo kuyakubariwe rukwebembera ikintu nkeci yokabanza baheru utakabandiza bumu abumuka nuko yangara tawero yana kubera ndete recording z'abantu z'playinga uzewe kuyamazere yangira tati cyo rukureba ubwenge ati cyinta ati atuwazarudi wangambo ngo ngukwimere cent ati naza kugamana mama babazitindakwereze bwa radisa twambenye ndafuteka akacikuka